Mwiriwe neza nshuti banyarwanda. Yampano atunguye abantu ku mugaragaro, akoza agashya gatungura abanyarwanda. Ese ako gashya ko akoze ni akahe? Niko tugiye kunyuramo mu kiganiro kigiye gutambuka. Gusa mbere yuko dukomeza ikiganiro, banza ukore subscribe, like, share and comment kuri iyi channel. John P. 250. Mu gicamunsi cyo kuwa kabiri niho umuhanzi Yampano mwita nka wa boy wamamaye ku izina rya Niwe yaje gutangaza amakuru agatungura abantu, aho yaje kuvuga ko agiye gukora tour y'urugendo agiye kujya arakora n'amaguru, azenguruka uturere twose tugize igihugu cyacu cy'u Rwanda mu minsi itarenga 30, agenda akoramo n'ibitaramo bitandukanye. Yampano, urugendo rugamije iki? Urugendo rugamije mu kwamamaza indirimbo ze nshyashya, harimo n'izindi yakoze nka iyi si n'izindi zitandukanye. Yampano aka kantu yakoze kaje gutungura abanyarwanda bose, kaza gutungura abatuye mu bice byinshi by'igihugu, aho yavuze yuko agomba guhera mu karere ka Nyamasheke, ariko karere aturukamo. Ejo niho yasezeranyije abafana be, abafana bishimye cyane. Gusa iyi tour Yampano agiye gukora si ukwamamaza indirimbo ze cyangwa ngo akore siporo n'amaguru, ahubwo ni no kuzamura impano zikiri ntoya, zikiri hasi, aho abana bafite impano bazaza barigaragaza mu bitaramo. Bamwe mu bafite impano bagomba kujya baragenda bakaririmbana n'umuhanzi bita Yampano ku rubyiniro. Ese we, iyi tour ya Yampano izagushimisha? Uzungukiramo iki? Ese nawe ufite impano aho azaza akazamura impano yawe, mukaririmbana, mukabasha kubonana imbana nkubone? Ni umuhanzi Yampano tukivugaho. Mbere yuko tugaruka ku kindi cyamamare, banza ukore subscribe, like, share and comment, ubundi ho dukomeze tubane. Njye nk'ibisanzwe ni John B Artist. Reka mbabwira ati bye bye, hasta la vista. Tuzongere duhure ku wundi musitari uza guheruka. Mukomeze mugire ibihe byiza.